Ibihe byiza kuri mwe mwese mukurikirana David Rwanda. Reka dukore inkuru yacu y'urukundo y'uyu munsi. Inkuru yacu y'urukundo y'uyu munsi ni umukobwa watabaye sebuja we bari bagiye kuba bamuroga dozwe na sheri we. Inkuru yacu tuyitangiriye mu kabari, hari abasore b'inkunda rubyino bari benshi ndetse bari kubyina byasaga nkaho rwose hari ibirori byari byabaye bari kwizihiza. Kandi bose bari bato, bari hasi y'imyaka 25 cyagaragara gaco. Gusa rwose bakomeje kuba banezerwa ndetse babyina mu kabari dore ko bari bishimye cyane kandi bari bafite ibyishimo kubigaragara. Gusa hari abandi basore babiri bari babitaruye bari kuganira nawe cyagaragara cyo gusa bo banywaga ibimogi ndetse banywa n'ibindi biyobyabwenge bitari byemewe. Nuko muri bari mu birori hari umwe waseka soka ndetse mu gusoka ahita kagenda ndetse ajya kureba ba basore batatu bari hanze. Ati hey bro, ese man igihe nababujije gukoresha ibyo bintu ntabwo mujya mwumva? Ese ntimuzi ko ibyo bintu bitemewe mwana? Ati oya mwana wibikabiriza nawe ntabirenze. None se ko turi gufataho kamwe hari icyo byadutwara bro? Ati no ntabwo man mugerageza ibyo bintu mubireke rwose. Ati ntabwo ari byiza ndetse nta nubwo byafasha ubuzima bwanyu ahubwo byabwangiriza. Ati oya rwose ntabirenze. Ati ntabirenze ni ibintu bisanzwe. Ati no ariko wajya unyumva ruge maji ugerageza unyumve rwose ibintu mane kukubwira nibyo rwose. Ibyo bintu ntabwo ari byiza ku buzima bwanyu. Shawa nawe rwose wibikabiriza. Ntabwo ari byiza ku buzima bwacu seri bigiye tumaze tubinywa. Urabona hari ikibazo dufite kubona ari cyo twangiritseho. Nyamaraga abavandi nuko mbabwira ibintu rwose mukanga kuba mwabyumva. Gusa rwose ntabwo ari byiza pe. Ariko nawe rwose Josue oransetse ubu ngubu ko warasezeranye ndetse ko ugiye gushyingirwa ku myaka ya 25 nicyo kikongoza ndetse kigatuma rwose wakumva ko rwose batugira inama. Atari ko rugema ntabwo ari ngombwa rwose imyaka ndetse si ngombwa ngo umuntu abakuze cyangwa abari umwana. Namwe mwese murabizi bibi ndetse ni byiza. Rero ngiye kuba ndi kubarabura mbabwira ko ibyo bintu muri gufata atari byiza ku buzima bwanyu. Sha ntacyo ndumva nta kosa nkozemo ndetse kandi mwagakwiye kuba mwanyumva da. Ati oya rwose bro ntabirenze rwose. Ntabirenze reka twikomeze twimwereka ahubwo turaza kuba twasubira mu nzu we ndetse rwose turaza kuba twasubira ntabirenze. Gusa Josue mu gusubira mu nzu rwose yasanze abantu basinze ndetse bari kurwana dore ko urwo rubyiruko rwose rwari rwasinze inzoga bisa nkaho zitari zabaguye neza. Nuko sinzi wavuyemo umwe muri bo rwose ahamagara polisi yase kiza mwaho ngaho ndetse bose itakibabona ko banyweye inzoga ndetse ko basinze. Gusa bamwe baracitse ariko mu gucika barugema bo nta kuntu bigeze babona bava mwaho ngaho dore ko bahise ko bafata dore ko bari no kunywa ibiyobyabwenge. Nuko polisi yase kibafata ndetse ijya kubafunga. Gusa Josue we bitewe nuko rwose yari ameze neza ndetse nta n'inzoga ari yanyweye we baramusize we nta kibazo yigeze agirana n'inzego zishinzwe umutekano. Gusa Josue yase ko yatse imodoka ye mbiteta akasubira iwabo ajya mu rugo. Gusa mu gushika mu rugo yasanze umuvandimwe Karine rwose akiri muri salo ndetse amutegereje. Atese Kari papa na mama baryamye. Ati baryamye ariko bro kubera icyo watinze? Nawe nyine ku makuru rwose batangaje ko hari ahantu bafunze akabari ndetse bafungura urugo rw'abantu bose bari kunyweramo. Ati aho ngaho niho narindi wabonye se barugema bose batabafunze batabajyanye. Tabwo bro nari mfite ubwoba pe, nari mfite ubwoba ko nawe bari buze kuba bakujyaniramo. Ati oya rwose Kari ntubizi ko ngiye se ndinda kimwe mu mico no mu myitwarire. Atari ko Josue mpora nkubuza sinzi impamvu utajya unyumva pe, narakubujije kujya ugendana na bari abasore nta keza kabo pe. Oya rwose ntugire ikibazo bara ntacyo bantwara rwose ntacyo bantwara ahubwo reka gende njye ku nzu yanjye njye kuryama ubwo ngubwo nyine ejo tuzasubira mu gatondo. Sa rwose Josue wiyiteho. Gusa Josue rwose agishika mu nzu yahise kahamagara umukunzi we. Gusa mu kumuhamagara rwose yahise kamwitaba dore ko yari yamutegereje bitewe nuko Josue rwose yari yatinze kuba yamuhamagara. Ati mukunzi bimeze bite se ko watinze kuba wampamagara? Ati nawe rwose Alliance uri gukabya rwose niho nkiva ahandi kandi ndananiwe, niyo mpamvu rero wageze ubona nyine ntaguhamagara ariko tugira ikibazo rwose ubu ngubu se singuhamagaye. Ati yego rwose urampamagaye ariko ujye umenya ko rwose mba mpangayitse, rego ujye umenya ko rwose tugiye kuba twabana. Ati oya ntugire ikibazo rwose kuba twabana ntabwo ari cyo cyatuma ugira ikibazo, mba ngomba kwiyitaho ndetse nkirinda rwose sheri ntukajye ungiraho ikibazo ngewe pe. Ati sawa rwose nta kibazo gusa ujye wirinda be, ujye wirinda rwose ntazumva ngo hari ikibi cyakubayeho kuko urabizi rwose hagize ikibi kikubaho sinakibabarira. Ati ntugire ikibazo rwose Alliance ntugire ikibazo ngewe mba mpari kandi mba ngomba kwiyitaho nkamera neza. Ati sawa rwose rero ugira ijoro ryiza nanyize ngo numve kuntu meze kuko twari twamaze iminsi kuko twamaze umunsi wose tutavugana pe.
ati yego rwose twamaze umunsi tutavugana, gusa nyine impamvu nuko hari utwo nari nahugiyemo rwose, nari nagiye mu birori rero mvamo ntinze. Ati kandi nanone Josue wongeye ujya muri bya birori byawe ubwo wagiye ndetse ubonana na ba Rugema mwongera mu inzoga murasinda. Atari ko Alliance ubumbabaza rwose pe, igihe tumaranye ntabwo uramenyana n'ubu ngubu ku buryo waba uvuga ngo nge ndasinda. Ese kuva twamenyana wigeze ubona hari inzoga nywa? Ati oya rwose Josue, erega iyo ugendana n'abantu babi nayo birangira ubaye mubi. Ati se kuki utumva ko nanabahindura bakaba beza? Sha kubahindura bo bakaba beza sinzi, kuko barabahungu mbona bose barananiranye pe. Atahubwo bana bafunze pe, polisi yaje isanga banyweye ibiyobyabwenge bahita ko bafunga. Gusa ejo nyine ndabyuka njya ku murenge ndebe ko rwose ndebe ko babafungura, gusa sinzi pe kuko bari basinze bari bakabisha. Ati se babafunze be? Ati yego rwose babafunze, no so kitekereza ko polisi kina wasindika kwihorera koko? Ataho mani bafashe pe, gusa Imana ishimwe ko we batagufunze. Ati we rwose subwo baba banziza ikirega nge ndindakemwa n'ubwo nyine wowe utabubyemera. Ati sawa nyine uzashirwa roko rwose bagufunze, kuba witonda no kubugendana na birara rwose ntaho bihurira. Gusa bwarakiye ariko bitewe nuko Josue yari yaryamye bwije, yabyutse bwakeye cyane dore ko yabyutse saa 8. Gusa mu kubyuka nabwo yabyutse rwose abyukijwe na telefoni ya Rugema yari imaze kuba yamuhamagara. Ati Josue kucyura umwana mubi rwose bigeze aha ngaha. Ati se Rugema ko naherutse rwose ufunze ubu bagufunguye gute koko? Ati hoya rwose nyine baje baratuvugira ababyeyi bacu, gusa bitewe nuko ari ubwa mbere bari badufashe ndetse badufatiye muri izo ngeso, batekereje ko nyine ari Kigali baradufungura gusura umwana mubi habe no kuza kutureba koko. Ati bro I'm really sorry kabisa, mbabarira rwose pe, mbabarira nanjye ubu ngubu niho kibyuka nyine naraye ndyamye bwije bitewe n'umunaniro wa hariya ahantu kwirirwa tubyina ndetse tukarara tunabyina, rero naryamye bwije, niyo mpamvu rero navuze ngo reka mbyuke none nanabyukijwe nawe. Sha I'm sorry gusa nta mutima mubi nawe urabizi. Ati bro nta kibazo rwose ndabyumva kuko nanjye reka ndeke kuyemeraho kuko nanjye rwose ibaze ko baje kudufunguza basanga tukiryamye. Atari ko muri ibi bw'amani uzi ko gereza yaryoshye we, bari mukiryamye mwumva nta n'ikibazo mufite. Sha bro twari tukiryamye pe, twari tukiryamye ahubwo nyine sha reka nze ndaza kukureba nimugoroba, reka ndyame nduhuke nanjye ndikumva kinaniwe. Kandi mwaryamye muri gereza? Tereka sha uko twaryama kose se waryama ko ari amatapi rwose ukamera neza. Tisa rwose bro we ryama uruko ko turaza gusubira. Alliance na mama we aho bari kuganira ndetse bari kuganira rwose kuri Josue. Ati se Alliance mwana wanjye bari abahungu mubana ndetse mukundana, ubu ngubu koko uri kunura muhungu uzamushobora? Ati mama ubwo ushatse kuvuga iki kumbwira ngo sinzamushobora? Gusa uramuhungu Josue mba mbona yigira ukuntu yigira na Juha, nubwo mwasezeranye rega mwana wanjye sinzi neza rwose cyatuma umushobora. Ati mama nose ushaka nakora iki se kugira ngo mushobore? Ati mwana wanjye rero sha sinzi uburyo ariko wakoresha imbaraga zose ku buryo uriya musore uzajya umutegeka, kuko nuyiha ibyo kuvuga ngo agutegeke kizakogana rwose ntago bizakorohera. Mama ubwo se gute bitazanyorera njye mama, mbona uriya muhungu rwose tubana ndetse twanabana neza nta kibazo cye rwose arashobotse. Urasetsa nose ubu umwana wareka nkubaze umaze iki se mama? Uriya musore wabonye dusigaye tubana, ati uriya se wasimbuye papa mama? Ati cyo regabanya ubugoryi mwana wanjye, uriya suretse ko afite amafaranga ubona yasimbura iso nyine yarapfuye nta kundi nabigenza mfa kwifashisha kiriya kigabo kujya kijyimba ku mafaranga, ariko ubona kuntu kinyumvira. Ati yego mama ahubwo se mama uriya mugabo rwose mbona rwose atakugora, ujya ujyana n'abandi badamu mukagenda mu ma bride shower nyine nkabona ntaga bikomeje ahubwo ukaza biryamira rimwe, hari n'igihe mama njya mbona waza wasinze pe. Sibyo se nkubwira mwana wanjye Alliance, rero ugomba kumenya ubwenge ndetse ugaca akenge rwose ukava mu bugoryi. Biriya byose impamvu ubona mbikora ndetse ntibigire n'ikibazo, uriya mugabo mba mufite mu biganza byanjye ndetse nta nantu yanshikira. Ati mama none se ubwo ngubwo nge nyine mama nge nakora iki se basi? Yewe n'Imana yarabivuze mwana wanjye ngo nubura ubwenge nzaguta, rero ugomba kumenya ubwenge ndetse ukabaseriye. Ati mama ubwo ngubwo se ushatse kumwine na mama gwisha ku ntego na n'ubu ntabwo ndamenya icyo ushatse kumbwira. Mwana wanjye rero nta bintu nshaka kubwira, menya ubwenge uriya musore nujya kumusura rimwe rwose uzakora uko ushoboye, uzambwire ngo utuntu nago ukifashisha kugira ngo rero
uzabashe kuba wamutegeka, naho ubundi nukomeza kwigirira inyarutwe gusa bizakurenga ndetse nta nubwo uzabishobora pe, uru rugo ruzakunanira. Ariko se mama nawe rwose inama zawe mba zikemanga koko, ubu koko mama iyo niyo nama wakangiriye? Ati hoya rwose mwana wanjye, ariko niba utabishaka nakubwira iki, komeza uhe naho ngaho ukomeza ukanure, uzabimenya neza rwose uriya mukungu. Mwana wanjye menya ubwenge, va mu bugoryi. Tisa rwose mama ubwo rwose uzambwira n'uburyo ubwo se mama bimuhaye agapfa. Ubusuriya ko nabimuhaye we yabaye cyubonye yarapfuye, ahubwo ubona kitabyibuha nk'ikigurube. Cyakora mama izi ko abantu bose baba bavuga ngo rwose uriya mugabo kuva yaza mu rugo yarabyibushye. Kitabyibuha se rega biriya bintu nibirabyibushya rwose, se n'ibintu nahubwo ni ibyatsi. Ati ubwo se mama nzabimuha muki? Harya kuba mutarana abana si nyine ubundi akiba mwarabanye nabishira mu mboga rwatsi ukaziteka akaba ari izumuha, ariko kuba mutarabana rwose nzagushakira kandi ntukameze nkaho rwose ari agafu uzamushira mu cyo kunywa rwose, bizahita ko byoroha ndetse ukikamuha hashize nk'iminota 30 rwose. Buri kintu cyose uzajya umubwira azagukunda kurushaho, muzabana neza nyine, buri kintu uzamera nk'ari we mugabo rwose mu rugo. Atariko mama ndikumva ibyo bintu binanteye ubwoba pe. Oya rwose mwana wanjye jya ugabanya ubugoryi, biragutera ubwoba se ntacyo uzaba ndetse nta nicyo nyine ntacyo bizatwara, ufite ubwoba bw'ubusa rwose mwana wanjye. Oya mama none ubu ngubu koko nimbimuha bikagenda nabi, ariko Alliance nawe rwose mwana wanjye jya ukura ko naherutse rwose uri umwana w'umumambure, ubu ngubu ibyo ngibyo babiguteye gute? Humura ntacyo kazaba rwose, rega ni naho uzabasha kuba wakontorora amafaranga yiwe. Tisa rwose mama ubwo ninjya kujyayo nzakubwira ubinkorere. Gusa Josuwe aho yari ari mu rugo rwose yese kahamagara umukozi wabo wo mu rugo yitwaga Keza. Ati Keza ngwino hano nkubwire. Ati karame Josuwe, amusore nyine wampamagaraga ntabwo nari ndi kukumva, haratwo nari ndimo mu gikari. None se Keza wamfasha nyine, urabona maze iminsi nyine imyenda yanjye itameze neza, bikunze nyine wamfasha rwose ukamfurira ndetse nyine naza kugurira kantu rwose muri weekend. Ariko Josuwe ese we ubu ni ngombwa kuko rwose kugira ngo usabe izo service ucekure, erega Josuwe ujye umenya ko rwose ndi nk'umuvandimwe wawe kandi nta kintu wansaba rwose, mfite ubushobozi ngo mbere kukigukorera pe, erega ujye umenya ko nyine umeze nk'umuvandimwe wanjye pe. Ati yego rwose ndabyumva meze nk'umuvandimwe wawe, ariko se bishatse kuvuga ko rwose buri kintu cyose nakubwira ushobora no kuba wagihakana rwose, ufite uburenganzira. Ati yego rwose ndabyumva mfite uburenganzira, ariko rwose ntabwo byageraho rwose bambwira ikintu ngo nange kuba nagikora. Josuwe ntugire ikibazo rwose ndibuze kuba nayigufurira, ahubwo uzane n'inkweto zawe rwose nazo nabonye zisigaye zisa nabi. Ese kuki ufata ibintu byawe byose ukabishira mu cyumba cyawe, wajya ubizana hano ahantu hagaragara rwose nkaba nyine iyo bibaye byinshi biramvuna pe. Ati okay amusore rwose ubutanzajya mbishira mu akara yakumba rwose, ubwo uzajya uzanye n'ubinkorere nimba bitazajya bikubangamira. Oya rwose Josuwe nta kibazo ntubigire ikibazo, ahubwo nyine aho byabangama n'igihe byaba byabaye byinshi, ariko gutya rwose ntacyo bitwaye ndetse nta n'ikibazo kibirimo. Ati okay sa rwose kandi nyine Imana iguhe umugisha pe, nari nifite ubute bwo kuba nafura, ariko nyine ubwo ugiye kumfasha rwose Imana iguhe umugisha. Sa rwose Josuwe nta kibazo ntacyo bitwaye, nta n'impamvu yo kunsabira umugisha. Ahubwo se kwa mugore wa Alliance rwose adaherutse kuza hano kandi mugiye kubana, nawe rwose rero umubano wanyu mba mukemanga. Nyine aturi kuvuga Alliance se? Ati none ubwo Josuwe hari undi mukunzi wawe navuga, na Alliance ndi kuvuga rwose. Rero Alliance rwose araza ava muri iyi minsi, gusa ubu ngubu hari twahugiyemo, hari utwo bisa nkaho rwose ari gukora, gusa vuba aha ngaha ari buze kuba yaza, ariko nyine sinanamuheruka duheruka kuvugana ejo bundi twagiye mu birori, gusa mba mbona nyine ntazi twahugiyemo pe. Tiha Josuwe rero ujye umuhamagara rwose muvugane, ndetse umuntu mugiye kubana bisaba ngo communication yanyu ibe nyinshi pe, kuko rwose uba umukeneye kandi nawe agukeneye, rero uba ukeneye kumuvugisha ndetse mugaciringa rwose mukaganira cyane. Ati se Alliance ko mba numva muvuga nkaho rwose ari umuntu uzaba udasanzwe ku buzima, reka turamenyeranye n'ubundi. Ati nyine Josuwe ndabyumva muramenyeranye, gusa umuntu mugiye kubana bisaba ngo mukomeze mumenyerane birushijeho pe. Ntugire ikibazo rwose, ntugire ikibazo, uriya mukobwa rwose nyine nta kibazo, ngiye ntukajye nyine
mba mbona ngiye rwose ntari biryiwe rwose tuzanahuza maze mbona ari umwana mwiza. Ati yego rwose Josue, kuko buriya watoye umwanzuro kuba wasezerana nawe ariko wamaze kubona rwose ko ari umwana mwiza. Ariko ibyo rero ntibyakubuza kuba wajya umuvugisha ndetse mukaganira cyane kugira ngo buri wese nyine amenye icyo undi atekereza, kuko nibyo byaba byiza kurushaho. Ati of course rwose ibyo ntugire ikibazo ndetse tuba turi kubikoraho, kandi rwose ndakubwiza ukuri ndakwizeza ibitangaza, uriya mukobwa rwose tuzabana ndetse tuzabana neza. Ati okay sa rwose nizere ko ibintu bizagenda neza ndetse bizanyura mu mucyo. Ati sawa. Gusa mushiki wa Josue nahise kaza ndetse azaho ngaho rwose Josue yarari ndetse ari kuganira n'umukozi wabo Keza. Ati se Josue ari kuganira iki n'uwo mukobwa ara? Ariko uransetse ubu ngubu uvuye mu gipangu cyanyu uje mu cyange rwose uje kuba wantesha umutwe. Sha Josue ngiye mba numva binambangamiye pe. Ati se kandi bikubangamiye gute wewe umuko? Ngareba Keza yavuye mu gipangu cyacu akaza ngaje kugufasha imirimo ngasigaramo hariya njyenyine mama na papa urabizi baba bagiye mu kazi. Ubuse ko kububona rwose shangiye mba numva bindambiye pe. Ariko ujye umenya ko rwose Keza yaza akamfasha imirimo kandi wenda bizi warigize isadunda nkubwiye ngo uzunamfurire ntiwabyemera. Atari ko ngufuriye ute ku buntu. Nuko Keza yese kabwira mushiki wa Josue atari ko we uzi ko yari musaza wawe ejo bundi najya ku mugore uzatangira usahe uzasara nyamaraga. Ati sha wabiretse ko n'ubungu byatangiye kuba byanyafekta. Ubundi narahimbaga rwose inzu ye rwose taruzura gusa kuva yakuzura akagerageza ndetse akagumamo. Shamba rumva afite ubunebwe baze ko na filime zisigaye zindambira. Ujye uzirebana na Keza. Ati Keza se shawo yanyemerera ko abayigumiye mu bikoni bye katabashaka no kunyikoza. Ati we rwose Keza nawe jye ugerageza uvugishe mushiki wanjye ndetse muganire kuko abagukeneye rwose pe. Ati sa rwose nzajya mbikora gusa nyine reka mbareke musigare muganira gereka ngende rwose gusa imyenda yawe ngiye kuba nayigerana nyifurire mu rugo kuko ari n'utuntu rwose nshaka kwitaho mu rugo. Ati sa rwose wowe ifurishe muri ya garderobe iri muri salo ndaza kuzanye kuremo rwose. Nuko mushiki wa Josue yaseka amubwira ati rega Josue wajya ureka rwose ukakorera ibintu byose mu rugo ukaza uje kuryama. Ariko ransetsa nimenyereze nabi rero ejo bundi rwose umugore wanjye naza bizanyoka musanga turi gushwana dupfa ubusa. Ati we rwose Josue rwose mba mbona birambangamiye pe, gerageza rwose ubihindure basi ujye uza mu rugo pe kuko bingeza hape birandambiye. Oya ntugire ikibazo rwose pe, nanjye ntabwo nteganya kuba nagenda ngo mpere nzagenza kukureba kandi rwose ndabizi tuzagumana ndetse ntaho nzajya niko nawe uba wabikabirije ukabigira ibintu bya danje. Atari ko Josue ndabikabiriza koko nga nawe tekereza rwose ibaze kuba hano hantu njyenyine mana we. Ati se Josue ko ntaherutse kubona rwose we n'umugore wawe rwose muri kumwe byagenze biti nuko mwamaze gusezerana? Ati we rwose pe ntugire ikibazo azaza kundeba ejo ndetse tuzavugana rwose ndetse reka kuba wabigira ibintu birebire rwose uzi ko rwose usanze na Keza aribyo yarari kumbaza. Ati yego rwose birabangamye pe bro mumaze iminsi. Atabwo reka maze nyene ndetse njye kureba abavandimwe banjye rwose kuva babasore babafunga rwose ndetse bana bafungura ntabwo nigeze njya kubareba reka njye kubareba ubwo turaza kuba twahuza ngarutse. Sawa bro ntari wowe genda ndetse ujye kureba abasore bawe gusa bro please nkuko nabigusabye rwose ujye umbabarira bari abasore rwose ntukajye ugenda nkabo pe kuko nugenda nkuko bagenda ndabizi neza uzaraburiza. Ase wowe ibintu nabyo bigiye kuza bibi ikibazo koko ntugire ikibazo rwose pe ntugire ikibazo bararega ntabwo banyushya kandi ujye umenya ko ndi mukuru kuri bo umuntu ugiye gushaka umugore koko uri kumva bari abasore banshuka. Ati sawa bro gusa nyine ujye wirinda kandi Imana ijye kugenda imbere rega ujye umenya ko gusa ari wowe mfite rero mba ntekereza nkubuze nkumva byaba ari ibibazo pe. Oya ntugire ikibazo rwose mushiki wa kandi you know I love you more kandi take care ndaza kare kuko nshaka kubita ko mbonana n'uriya mukobwa rwose duteretana kuko mugani wawe tumaze iminsi tutabonana pe nkeneye kuza rero nkitegura kugira ngo basaze kuza asanga hano hantu hasa neza. Ati sa rwose nta kibazo ugenda Imana ikugenda imbere. Nuko Josue yahise kagenda ndetse ajya gusura abavandimwe be. Ati se Josue birarangiye rwose uje hano? Ati ngaho ndebera kandi nanone ese we ntabwo mwebwe mujya muhinduka koko? Ati duhinduka gute se kandi mani ntiwabafunguye none dore nanone mukomeje kuba mwakiyahuza ibintu by'ibizu yoga mwana mwajye mugerageza mukagabanya ubwo bugoryi we kandi nge bro ibyo bintu ntabwo rwose nabibashimira ndetse nta nubwo mba mbikunze pe.
ese nawe ubu ngubu uraje rwose nabyo bigira isukari ubikabiriza ubigira ibintu bya danje nose kuba turi kwishiramo akantu mani hari ibirenze mani bino bintu ntago ari byiza kandi babaye last warning nimwongera rwose bazahita ko babafunga please basi umunsi kuko nimba mutansezeranyije ko bino bintu rwose mugomba kwerekana ndetse mukabivaho ngiye rwose nge namwe rwose ibyacu birangirire hano rwose tuba inshuti zo ku magambo gusa ntihazagira umuntu uzongera kuvugisha undi pe dutandukane ati no Josué nawe rwose nta mpamvu yo kuvuga gutyo gusa nyine bro tugomba kuba twabereka kandi urakoze ko uje kutureba gusa nawe ntiwaduteguje wa muginga we nganyumvira no kuri kwimana pe kubera rwose ibiyoga mwamwe ndetse n'ibitabe ntimuba munibuka sinababwiye ko ndibuze kuba nabaza kubareba shabro I'm sorry rwose tuba twagoswe twabyibagiwe rwose pe okay bro kandi mumbabarire rwose pe mugerageze bino bintu mubyikuremo mubyibagirwe kuko ni mubikomeza gutya rwose ntabwo sinzi ko tuzumvikana pe sinzi ko tuzumvikana ibi bintu byacu rwose ntabwo byavamo tukomeje gutya mugerageze muhinduke mani no bintu mubireke dore ko atari na byiza ku buzima bwanyu ati ntarebe rwose bro ntugire ikibazo natwe erega natwe turumva mani natwe turumva tugomba kubikosora ndetse tukaba abana beza ati okay fine reka nizere ko rwose ibyo ngibyo mubimbwiye ndetse mubimbwiye mubikuye ku mutima ko mutazabyongera kuko rwose nimukomeza gutya ndababwiza ukuri rwose nge namwe rwose wapi pe ntabwo twakumvikana mukiri muri izi diru okay sa ntarebe rwose reka twizere ko wenda bigomba guhinduka gusa turagusezeranya Josué tuzaza mu bukwe bwawe rwose byarahindutse ndetse bimeze neza ati okay sa rero nge ntabwo ndi butinde gutya reka ntaye ndetse nge mu rugo ngubwo rwose gusa mwirinde kandi bino bintu mubireke pe ati sa Josué kandi urakoze kuba rwose waza kutureba ati okay rero Kennedy reba mwiriya bag yanjye rwose urebemo ji nari mbazaniye ubwo ngubwo niyo muzaba mukoresha mwirinde ibintu by'amayoga mwana ati ngaho nyumvira bro ikiji man ibintu by'ibitobe ko kubizanya gukora iki ati no bro ibi nibyo byabafasha man kurusha uko mwakomeza munywa bino bintu by'ibiyoga ndetse n'ibitabi ati okay sa nta kibazo rwose twakugira gute se gusa mama Elias ese kazanira Elias umuti ndetse amuzanira umuti w'agafu ati mama ibise kandi ni ibiki ati wakibwa we ntiwambwiye kuri buze kuba wajya kureba wa musore wawe ati yego rwose mama ngiye kuba najya yahubwo ndi gukererwa ati okay rero wegenda ugereyo ndetse akakantu uraza kuba wagashira mu cyo kunywa kiwe numara kugashiramo rwose namara kunywa nyuma y'iminota 30 rwose uraburi kumutegeka ati sa rwose mama gusa mfite ubwoba pe ufite ubwoba bw'ikise ati se umuma nkamuhaye ndetse kakamugwa nabi ati ntugire ikibazo rwose mwana wa kereka nusukamo kenshi niho bishobora kuba byamwafekta ndetse bikaba byamuviramo urupfu gusa ushiremo gake cyane utongirangirizemo gusa ati sa rwose mama ndaza kubikora uko nguko nuko ari yasese kahamagara ndetse rwose ahamagara Josué kugira ngo abashe kuba yajya kumusura ati baby nimba uri mu rugo rwose nabasha kuba naza kukureba ati nta kibazo rwose nari nagiye gusura abo basore banjye rwose bafunze ati se benti bari babafungura ati yego ko barabafunguye n'abasanzi wabo ati subwo ntibakurakariye rwose ko wanze kubasanga kuri gereza ati no nyine byihuse cyane bahise ko bafungura bitewe no ko bwari ubwa mbere bari bafatiye mu makosa nk'ariya rero nase ko mbasanga mu rugo kandi rwose n'inshuti zanjye ntabwo babigira ibintu birebire ati sa rwose be rero nyije kukureba ati rwose nta kibazo ngino ndetse ndi mu rugo nuko Josué yaseka amagara keza ndetse guhamagara keza rwose yaseka mutumaji ati ke rero wa mukobwa rwose w'umushire wanjye yari yansayije kunsura shaka rwose kugira ngo uze kubura aha ngaha ndetse kugira ngo uze kuba wafasha uturimo ariko rwose wabanza ukagenda ndetse ukazana ji kugira ngo naza kuza aze kubona icyo ari buze kuba yanywa ati sa rwose Josué rero reka ngende ndetse njye kuyireba ubwo ndibuze gusanga yanaje ndatekereza ati yego rwose nuko bidatinze rwose Alliance yaseka komanga ndetse Josué ahita akagenda ndetse ajya kumufungurira ati baby umeze utese ati amukiye wese umeze neza ati of course rwose umeze neza kandi ndakomeye ndashima rurema ati okay rero waza ndetse ukaza mu nzu ati wow amazing one none se Josué inzu niyo tuzabamo ati ya niyo tuzabamo rwose uri kuyibona gute se ahubwo ati shabe ni inzu nziza cyane irakeye rwose mfise nkumbura kuba nabana nawe ati se be harya tuzaya dukodesha ati yego ko ibyo rwose nge nari narabikubwiye kuva kera nye sinakodesha inzu rwose niyo niyubakiye ndetse byaramvunye ariko mbigeraho ati wow ati ni byiza maze be
ati yego rwose ni byiza gusa ndagushimira kuko niwe wamfashije nsatumye nsesagura rwose pe. Ati yego rwose Josuwe sinatuma usesagura. Ati sorry pe nagukicaje hanze tugende tujye mu nzu rwose twicare. Nuko bahise ko bajya mu nzu ndetse baricara. Gusa mu kwicara rwose Keza yahise kaza ndetse abazanira icyo kunywa. Ati Keza suka rwose suka ji rwose unyakirire sheri wanjye. Ati bimeze bite se Keza? Ati ni sa rwose Ariyati. None se Keza unzi gute? Ati yego komana ubusa Ariyanse we ninde muri iyi nzu rwose utabukuza umukazana wacu koko? Ati sa rwose. Uko Keza yahise kaza gusa mu kuza yazanye agakombe kamwe kugira ngo abashe kuba yasukira Ariyanse ji. Ati se rwose Keza nawe rwansetsa kuki uzanye agakombe kamwe? Ati none se hari ikibazo rwose? Ati nozana udukombe tubiri rwose kuko na sheri wanjye ndibuze kuba namuha. Ati okay. Nuko Keza yahise kasuka ji. Ati none se Josuwe yahise kajya he kandi? Ati Ariyanse we Josuwe agiye muri dushe gatonya gusa arahita kagaruka rwose. Ati okay sa rwose nta kibazo ubu wakisohokera ndibuze kuba namurindira. Nuko rwose Keza yahise kasohoka gusa mu gusohoka yahise kagenda ajya hanze. Nuko Ariyanse asigaye avuga ati okay aka niko kanya keza rwose ko kugira ngo mbashe kuba nashiramo wa muti. Gusa mu gushiramo wa muti rwose yawushizemo ndetse ashiramo mwinshi cyane. Tereka ashiramo mwinshi cyane kugira ngo nzabashe kubona uko mutegeka ndetse neza. Gusa Keza yahise kagaruka ndetse agaruka azanye umugati kugira ngo babone icyo bari buze kuba banywesha yaji. Gusa mu kwitegereza rwose yasanze Ariyanse ari gushira mu gikombe cya ji ya Josuwe. Ati Yesu Kristo se wa mukobwa burya ari kuroga Josuwe. Yego ko mana yanjye. Nuko Keza yahise kwirukanka ndetse yirukankira rwose mu cyumba cya Josuwe. Ati Josuwe. Ati Keza ko ndi kumva uri kuza uri gusakuza bigenze bitese? Ati Josuwe wirinde rwose pe. Mbonye uriya mukobwa hari ibitashira muri ji yawe rwose sinzi ari ibiki gusa. Witonde bro witonde ashobora kuba agiye kuba yakoroka. Ati yes rwose. Reka kumuharabika rwose ndabizi uriya mukobwa ntabyo yakora. Ataha yabikora nyamaraga. Ati okay none se ubwo ndi bubigenze gute? Ati basi nugera hariya rwose ji yawe umubwire rwose nawe ayinyweho pe use nk'umumweshere niba rwose ari buyemere. Ati okay sa rwose nta kibazo. Nuko Josuwe yahise kagenda ndetse asubira muri salon ndetse ajya kuba yareba Ariyanse. Ati baby ko watinze muri douche se? Ati I'm sorry be nyine nari ndi kwitegura kugira ngo nze nsa neza. Se ntuba ushaka kumbona ngaragara neza? Ati ariko Josuwe urabizi rwose iteka ryose ubugaragara neza. Nuko Josuwe yahise kaza ndetse aricara. Ati se sheri wanyweye ako kaji? Ati wowe se kuki utaranywa ahubwo? Ati ntugire ikibazo rwose ndaza kuba nanywa gusa niwe hano rwose nasanze ugomba kumbanziriza. Ati nta kibazo rwose reka tubanze dusenge. Nuko barasinziriye barasenga gusa bari gusenga Josuwe yahise kafata za ji izo mbara zihindura niyo yari kunywa rwose yahise kayiha Ariyanse. Ati pe noneho wanywa rwose. Ko Josuwe yahise kayifata ndetse arayinywa yayindi rwose Ariyanse yari kunywa ndetse ayinywa ari nyinshi. Ati wow ati baby warushonje rwose. Ati rwose nifite inyota. Ati nawe ariko wanywa. Ati ngese nubwo ntabwo none hari icyo bitwaye. Ati waya rwose numwe. Nuko Ariyanse yahise kafata yaji yari iroze rwose nawe arayigotomera. Gusa rwose bidatinze ayigotomeye bitewe nuko rwose yari yashizemo uburozi bwinshi rwose yahise kagwa hasi. Nuko Josuwe yahise kamagara Keza. Ati Keza we uti ngwino rwose nkoza amabara wa mukobwa rwose bwa burozi bwiye bumukoza yahise ko yikubita hasi. Ati mana we ubuse ndabigenza gute? Ati nose wahamagaye mama we cyangwa ugahamagara abandi bantu? Nuko Josuwe yahise kamagara mama wa Ariyanse. Ati mama Ariyanse bimeze bite se? Ati ni sa rwose mukwe wanjye kumuhamagaye se n'amahoro? Ati rwose ubwino rwose Ariyanse yikubisase sinzi kuntu bigenza. Ati bigenze bite se kandi? Ati ngwino rwose uri buze kuba wabimenya rwose uhageze. Nuko mama Ariyanse yahise kaza ndetse mu kwashika yahise katungurwa dore ko yasanze umukobwa we rwose yawugize ibifura byinshi mu kanwa. Ati mana we nikozeho rwose. Ubu ni bwa burozi nari namuhaye rwose kugira ngo abuguhe none dore rwose niwe bufashe ndetse ese bigenze bite ko ari we twari kwabugeneye? Ati mama Ariya I'm sorry rwose pe. Ati se kuki mwandoza ubundi mwatekerezaga iki? Ati bwari uburozi rwose bwo kugira ngo uzajye wumvira umukobwa wanjye ikintu cyose agutegetse. Ati I'm sorry rero nge sinari nabimenye rero ashobora kuba yibeshye ku gikombe yanyweye rwose dore none yanyweye icyo nari kunywa. Ati none rwose murabona ibyo mugani mwangeneye rwose niwe bibayeho mwihangane.
nuko Alliance yahise kapfa, dore ko atari kuguma mu buzima bitewe nuko rwose yari yarunze uburozi bwinshi cyane. Mama Alliance ahita ko yihekura gutyo. Inkuru yacu y'urukundo nahangaha irangiriye. Ndabakunda cyane, kwibutsa gukora subscribe utarayikora kuri David Rwanda.